Bana y'Imana kandi inshuti z'Imana, twageze mu bihe bibi. Ubukene butwambura ibyiringiro, inzara itwambura ibyiringiro, uburwayi budakira butwambura ibyiringiro, amadeni atwambura ibyiringiro, amazu y'ubukode atwambura ibyiringiro, minerval abana ku ishuri bitwambura ibyiringiro. Ariko uyu mugoroba ndagutangiza ngubwira ngo ongera usubirane ibyiringiro mu izina rya Yesu. Ntabwo bazamujyana, amafaranga yawe ntabwo bazayajyana, inzu yawe ntabwo bazayijyana, parcelle yawe ntabwo bazayijyana. Tuvuge ngo amena. Ukaba utenze ko uwo musozi w'iki kigeragezo ni icy'urushako, ni icy'urubyaro, ni icyo kubura akazi, ni icyo kubura imibereho. Ariko niba waravuganye n'Imana, witinya, wigira ubwoba. Abafite amasezerano, haleluya! Abayafite banyikiriza, haleluya! Hoya, ntabwo azahera azaza. Hoya, ntabwo azahera azaza. Hoya, ntabwo azahera azaza we. Hoya, ntabwo azahera azaza. Haleluya! Ndabona bazi uko bimeze, kandi hafi ya twese hano turi abanyamasezerano. Abayafite, haleluya! Abayafite, haleluya! Abayemera ko bayafite, haleluya! Nanjye ntabwo nshaka gutinda, amen. Imana ishimwe cyane kongera kubona kano kanya keza. Hari abadiyakoni babiri nazanye nabo, bahaguruka aho bari bapepere itorero ry'Imana. Ni karibu, ni karibu, mwakoze cyane. Imana ibaduhere umugisha kandi Yesu akomeze kubagenza neza. Hari n'umuterankunga cyangwa se inshuti ya bene Zafu, nawe uhaguruke upepere abana b'Imana. Ni karibu. Imana ntihabwe icyubahiro. Ndatekereza ko twese tumaze kuba umwe, amen. Ijambo ry'Imana hano muri Ezekiyeli, igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, igice cya 37, turasoma duhereye ku murongo wa 4. Ezekiyeli, igice cya 37, turasoma duhereye ku murongo waho wa 4. Dusome mu izina rya Yesu. Arongera arambwira ati: "Hanurira aya magufa maze uyabwire uti: Yemwe mwa magufa yomye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uko niko Umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo: Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho." Vuga ngo: "Nanjye ngiye kubaho." Vuga ngo: "Nanjye ngiye kubaho." "Ngiye kubateraho imitsi, ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashyiremo umwuka, mubone kubaho, mumenye ko Uwiteka nde Imana yawe." Haleluya! Dukomeze no mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, mu gice cyaho cya 2, turasoma ku murongo waho wa 4, murongo wa 4. Dusome mu izina rya Yesu. Ariko babuze uko bakimwegereza, kuko abantu bari bahuzuye, basambura hejuru y'inzu aharinganiye n'aho ari, maze bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswe icyo kirema. Yesu abonye kwizera kwabo, abwira ikirema ati: "Mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe." Ariko hariho abonye kwizera kwabo, abwira ikirema ati: "Mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe." Ariko hariho abanditsi bamwe bicayemo beburanya mu mitima yabo bati: "Ni iki gitumye uyu avuga atyo? Arigereranije. Ninde ushobora kubabarira abantu ibyaha uretse Imana yonyine?" Uwo mwanya Yesu amenya mu mitima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo. Arababaza ati: "Ni iki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu? Icyoroshye ni ikihe? Ari kubwira ikirema ni 'Ibyaha byawe urabibabariwe,' cyangwa ari ukumubwira ni 'Byuka wikorere ingobyi yawe utahe'? Ariko nimumenye yuko Umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha." Nuko abwira icyo kirema ati: "Ndagutegetse, byuka wikorere ingobyi yawe utahe." Akira ijambo ry'Imana. Haleluya! Abari hano, haleluya! Abarikorera ingobyi bagataha, haleluya! Abarakira ubukene bagataha, haleluya! Abarakira indwara bagataha, haleluya! Abarongera kubaho, haleluya! Cyane n'uyu mwanya tubonye wo guhagarara imbere yanyu, amena. Nasomye ku butumire, hari amagambo meza cyane avuga ngo kongera gusubizwamo ibyiringiro. Bwira mugenzi ngo ongera usubizwe ibyiringiro. Mubwire ngo ongera usubizwe ibyiringiro. Bana y'Imana kandi inshuti z'Imana, twageze mu bihe bibi, ubukene butwambura ibyiringiro, inzara itwambura ibyiringiro, uburwayi budakira butwambura ibyiringiro, amadeni atwambura ibyiringiro, amazu y'ubukode atwambura ibyiringiro, minerval abana ku ishuri bitwambura ibyiringiro. Ariko uyu mugoroba ndagutangiza ngubwira ngo ongera usubirane ibyiringiro mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Urafite byinshi byakwambuye ibyiringiro, ariko uyu mugoroba ni umugoroba wo kongera kwakira ibyiringiro byawe. Tuvuge ngo amena, twongere ngo amena. Fata mugenzi wawe mu kiganza ngo ubwire akantu nako mubwire, mubwire ngo ongera wakire ibyiringiro byawe. Mana ishimwe cyane. Hari uburwayi bwakuzengereje, bukumaraho imyaka, bukumazeho igihe, wamaze gutakaza ibyiringiro, ariko muri uyu mugoroba ibyiringiro biragarutse. Hari ideni umazemo imyaka myinshi, ndetse bamaze kwandika inzandiko ngo ibyawe bazabiteza, ariko ndaguhana ngubwira ngo humura, nayo ibyawe bazabiteza mu izina rya Yesu, kuko Umwuka yavuze ngo ongera ubeho. Vuga ngo nongeye kubaho. Vuga ngo nongeye kubaho mu izina rya Yesu. Muno harimo abakobwa n'abari kutwumva, harimo abakobwa bagumiwe. Haleluya, haleluya! Njya ngomba kubwira abantu muri ubu buzima bw'amasezerano ngo nta muntu uzajya iby'undi. Buriya mu masezerano buri wese aba agomba kurya ibye. Ndawe uzarya ibyawe ngo arye n'iby'undi. Uko byagenda kose, mureke abagezweho bagerweho, mureke abasubizwa basubizwe, bari mu gihe cyabo. Ariko nawe igihe cyawe cyasohoye. Vuga ngo igihe cyanjye cyasohoye. Vuga ngo igihe cyanjye cyasohoye. Haleluya, haleluya! Bari kunyumva, haleluya! Twongere ngo amena. Yewe mukobwa, ntabwo umusore wawe, umugabo wawe, ntabwo bazamujyana. Amafaranga yawe ntabwo bazayajyana. Inzu yawe ntabwo bazayijyana. Parcelle yawe ntabwo bazayijyana. Tuvuge ngo amena. Ababifite bafite ibyabo uyu munsi, ariko nawe n'ejo, nawe n'ejo Imana igakora imirimo, nawe n'ejo Imana igakora ibitangaza, nawe n'ejo ukubaka urugo, nawe n'ejo ukabona ubushobozi, abana bakajya ku ishuri, bakarya neza, bakarirwa neza, nawe n'ejo ukambara, nawe n'ejo ugakora ubukwe, nawe n'ejo ukubaka, nawe n'ejo ukambara ukaberwa. Bari kunyumva, haleluya! Imana ishimwe cyane, kuko umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe. Mugambi Imana ni mwiza ku buzima bwawe. Mugambi Imana ni w'iteka ryose ku buzima bwawe. Yemwe ndababwira nti nta muntu uzarya ibyawe. Abari kurya ibyabo ntibabirye, ariko nawe ibyawe hari uburyo Imana yabibitse, hari uburyo Imana yabizigamye, hari uburyo, hari ahantu Imana yabibitse, hari ahantu Imana yabideshe. Igihe cyawe nikigera, nyenyeri yawe yatse, nawe uzatambuka urya ibyawe. Abafashijwe, haleluya! Bafashijwe, haleluya! Yemwe abasore, ntabwo ubukwe burashira, wapi, biracyariho. Mana ishimwe cyane. Hariya Ezekiyeli, Imana yamutumye muri Abayisiraheli bari basa n'abantu basubiye inyuma, baratakaje kwizera, ibyiringiro byari byarashize. Ariko Uwiteka arabibuka. Amaze kubibuka, hatumaho umuhanuzi witwa Ezekiyeli, abwira ngo: "None wowe urebesheje amaso yawe, ariya magufa yakongera kubaho?" Haleluya! Ni hahandi ugera ukabona bitazashoboka, ni hahandi ugera ukabona utazakora ubukwe, ni hahandi ugera ukabona utazubaka. Ariko humura, bizakunda. Mubwira ngo humura, bizemera. Mubwira ngo humura, bizemera. Mubwira ngo humura, bizemera. Mana yacu ishimwe cyane. Twongere ngo amena abaye kunyumva. Haleluya! Muzana umutima hano. Haleluya! Twongere ngo amena. Uyu ni umukozi w'Imana, Imana iramuduhaye. Twongere ngo amena. Kandi namuduhaye muri uyu mugoroba. Muhumure, mungurikire ngo agahe kanjye neza. Dusubizwamo ibyiringiro nk'uko intego yatubwiye. Bariya Abayisiraheli bari abantu bari barakubitiwe ndetse mu kibaya. Ni ngicyo wakubitiwemo muri iyi minsi, ni ngicyo aye izuba riri kugukubitira muri kiriya kibaya, ariko haracyari ibyiringiro. Yesu ashimwe cyane. Twongere ngo amina. Haracyari ikiyemwe, haracyari ibyiringiro. Nubwo utenze kuri uyu musozi w'ubutayu, ukaba utenze kuri uwo musozi w'iki kigeragezo, ni icy'urushako, ni icy'urubyaro, ni icyo kubura akazi, ni icyo kubura imibereho, ariko niba waravuganye n'Imana, witinya, wigira ubwoba. Bwira ngo ndugire ubwoba. Mubwire ngo ndugire ubwoba, ibyawe ndaho bizajya. Tuvuge ngo amena. Byawe ndaho bizajya, birahari, birarinzwe, kuko Imana ikorera mu gihe. Igihe nikiterekamo neza, ibyawe bizaza kandi uzabirya, kuko Imana yari yabigusezeranije. Baye kunyumva? Haleluya! Twongere ngo amen. Twongere ngo amen. Bariya abantu bari bareze mu kibaya, inzara ibakubitirayo, buribwe burabarya, iminsi iba mibi, bihe birabarakarira, ariko Uwiteka abibutse. Haleluya! Mubwire ngo Uwiteka kwibuke. Mumbwire ngo Uwiteka kwibuke. Ongere mumbwire ngo Uwiteka kwibuke. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Impamvu bagufashe w'ijambo ni uko Uwiteka atarakugarukaho. Mureke abakomeye bakomere, ariko nawe uraje ukomere. Yesu ashimwe cyane, kuko ndawe zakomera mu izina ry'undi. Tuvuge ngo amen. Niba ari mu izina ryawe, ni wowe. Niba ari mu izina ryawe, ni wowe. Ni wowe Imana izozamura, niwe Imana izagirira neza, niwe Imana izahembura, kuko uzaba ugeze mu gihe cyawe. Bariya abana ba Isiraheli bari bageze mu gihe cyabo cyo gutabarwa, Imana ibagarukaho. Barabaye nabi, Imana irongera irabubaka. Ibyo bibwira ko uyu munsi bitashoboka, ejo bizaba ari igitangaza. Haleluya! Byibwira ko uyu munsi bitakwemera, ejo bizaba ari igitangaza, ejo bizaba ari ubuhamya, ejo bizaba ari indirimbo yawe. Mana ishimwe cyane. Cyangwa ndabaririmbyi baririmbye bavuga ngo ezabure mbemba ni iya Zafu, ariko nanjye hari iyanjye. Muri igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa kigizwe n'ibice 28, ariko nawe uyu munsi amateka yawe nayo ubwayo ni igitabo. Tuvuge ngo amen. Icyawe ni icya 29, n'icyundi ni icya 30. Tuvuge ngo amen. Twongere ngo amen. Twongere ngo amen. Twongere ngo amen. Uriya murwayi si uko yari adafite famille, uriya murwayi si uko yari adafite abamurengera, ahubwo yari akubiswa n'iminsi. Ariko igihe kigeze, bumva ingoro za Yesu ngo arasura hafi y'iwabo. Yesu ashimwe cyane. Uriya murwayi birashoboka ko bari baramurwaje, byari byaranze, imyaka yari yarahaye iyindi. Tekerezaho bajya gushakira bamuheka, akabara bamuheka. Cyakora bagira amahirwe bakabona abagabo bane. Bagabo bangahe? Babere imbere, bane babere inyuma, baramutwara. Bageze hose ari gukorera imirimo n'ibitangaza, basanga inzu yuzuye, no mu madirishya hose hapfukiranije. Bari abagabo bari bazi ubwenge, bari bazi no kwihangana. Tuvuge ngo amena. Baravuga bati: "Uyu muntu yatuguye tumugeza hano, natabonana na Yesu arongera tugware tumusubizeho tumuhetse." Yesu ashimwe cyane. Bakora trick. Vuga ngo bakoze trick. Haleluya! Bakora trick, baragenda begera abari ku rugi, ati: "Mwatubabarira ko dufite indembe?" Bati: "Ererere, natwe twabuze aho tunyura." Bajya ku maderesha, basanga bene deresha nabo bahatangatanga, babasaba akanya, bati: "Ererere, natwe twabuze aho tunyura." Yesu ashimwe cyane. Babagabo bakora akanama. Vuga ngo bakoze akanama. Vuga ngo bakoze akanama. Baravugana bati: "Nyamara uyu muntu yatugoye tumugeza hano, murabona twabuze n'utubuhira mu ngata, none arongera tugore tumusubizayo. Mutwemerere, haleluya, twige trick, dukore trick, uyu muntu byanga byakunda abonane nande?" Yemwe, nawe ubonane na Yesu. Gira ngo ubonane na Yesu, bonane na Yesu. Haleluya! Kuko ababonanye nawe byaremeye, ababonanye nawe byarakunze, ababonanye nawe, haleluya, barubatse biremera, barashatse birakunda, bakoze ubukwe biremera. Nawe muri uyu mugoroba ubonane nande? Yemwe, na Yesu. Hirya aho mugabo yaratembeye, ahasanga urwego. Ahasanga iki yemwe? Hasanga urwego. Maze usanga urwego yarawuzanye, yegeka ku nzu. Biratubwira ngo iyo nzu yari isakaje amatebura. Barurira. Tuvuga ngo barurira. Bagezeho barasakambura, bakuraho isakaro. Tuvuge ngo amen, twongere ngo amen, twongere ngo amen. Tekereza abagabo bane bagiye kuriza umurwayi he? Yemwe, bari abantu byarabahenze, bari abantu byarabagoye. Yesu ashimwe cyane. Hari buri wese yari ari kwirwanaho, nta wari witaye ku wundi uretse Yesu wenyine wari witaye kuri buri bose. Noneho Yesu agiye kubona, abona hejuru abagabo batazuye. Bamaze gutazura, agiye kubona, bona umugabo bari kumumanuriramo, bamushyira imbere yiwe. Yesu ngo ababone, wumva itangazo yababwiye ngo: "Bibere nguko mwizeye, bibabere nguko mwizeye." Icya kabiri arababwira ngo: "Kandi ibyaha byawe urabibabariwe." Yesu ashimwe cyane. Nk'iryo teraniro hari abapinzi, hari bande yemwe? Hari abapinzi. Buriya nshuti yanjye, abagukurikira bose siko bakwemera, abagukomera amashyi bose, Yesu ashimwe cyane, siko aba ari ukuri. Yesu ashimwe cyane. Baratangira ati: "Dorere arigereranije, kandi nibyo tumuziza. Ubu si Imana yonyine niba bariye ibyaha, unabariye ibyaha ngande?" Ariko Yesu yari afite imbano yo kwerekwa no kumenya n'ibiri mu mitima y'abantu. Yumva iteraniro hajemo sirikwe, yumva iteraniro hari abantu atari guhamanya nabo, batangiye kuzana umwuka utari mwiza. Haleluya! Kugira ngo Yesu abemeze ko ashoboye, abavuzi biri mu mitima, ndetse ko mbona mwitotombye, ari kubabarira ibyaha no kubwira urwayane: "Haguruka wigendere, icyoroshye ni ikihe?" Babura igisubizo. Vuga ngo babuze igisubizo. Haleluya! Ariko Yesu yegera umurwayi, arabwira ngo: "Wa murwayi we, haguruka wikore ingobyi yawe wigendere." Haleluya! Umurwayi arahaguruka, kandi yaje ahetswe, atambuka n'amaguru ye, ahimbaza ikiyemwe, ahimbaza ikiyemwe. Nawe Yesu akugarukeho. Vuga ngo nanjye Yesu angarukeho. Vuga ngo nanjye Yesu angarukeho. Ni ukuri Yesu akugarukeho kuri urwo rubanza rwawe rumaze imyaka. Yesu akugarukeho, ye mukobwa, kuri uwo musozi umaze kurambirana. Yesu akugarukeho kuri iryo deni bakwandikira buri munsi. Yesu akugarukeho k'ubwo bukode yewe. Haleluya! Yesu akugarukeho k'ubwo burwayi. Yesu akugarukeho. Twongere ngo amena, twongere ngo amena. Kuko iyo Yesu yaje byose birakemuka. Iyo Yesu yaje ubukene burahunga. Iyo Yesu yaje, haleluya, indwara zirakira. Abanyemereye ko Yesu agiye kubagarukaho bahaguruke, dufatanye gusenga Imana, twongere twinginge Yesu. Yesu atugarukeho, umutima w'ibyiringiro wongere uba muri twebwe, umutima wo kunesha wongere ube muri twebwe. Agera kure cyane, atambuka n'inyenyeri. Umutima. Umutima umuntu uje imbere y'Imana ugakoma Ushaka kureba Imana. Yawe umutima. Umutima umuntu uje imbere y'Imana ugakoma urugi ushaka kureba kureba Imana. Mana, turagushimiye, izina ryawe niryubahwe. Imbaraga no gukomera reka bitinde ku bana bawe, imbaraga no gukomera reka bitinde kw'aba badamu, kw'aba basore, kw'aba bagabo, kw'aba bakobwa. Ibyiringiro byongere bigaruke muri bo. Data mucongoze mwiza, amasezerano yongere asohore. Cyo wavuganye nawo nukuri, cyo wavuganye n'ubwoko bwawe nubwo cyatenda ariko ntabwo kizahera. Muri uyu mugoroba turongeye turagusabye, mutima w'ibyiringiro, wongere utugarukeho, wongere utugarukeho, wongere ibyo urema, wongere ibyo utegeka, wongere ibyo uzana mu rugo iwacu, wongere ibyo uzana mu buzima bwacu, kugira ngo izina ryawe ryubahwe. Bana n'abana bawe bari bananiwe, bari bacitse intege, bari bihebye, reka ibyiringiro bigaruke, reka wongere ugaruke kuri bo. Reka Data wa twese mwiza wongere ubaneshereze. Data, kubye neza yawe, bana n'abana bawe ubagirire neza, niko dusenze Imana ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen. Noneho ntacu mubabaro untwaye, kuko nza wibagirirwa kwa Yesu. Nubwo ngifite kubabazwa mw'isi, ijuru nta mubabaro w'urupfu. Imana izaha nagura amarira, izamvana umubabaro wose. Imana izaha nagura amarira, izamvana umubabaro wose. Imana izaha nagura amarira, ayiwe, izamvana umubabaro wose. Imana twese turirimbe, twese turirimbe, izamvana umubabaro wose. Noneho ntacu mubabaro untwaye, kuko nza wibagirwa kwa Yesu. Ubwo ngifite kubabazwa mw'isi, ijuru nta mubabaro. Imana dukomere Yesu amashyi, dukomere Yesu amashyi, umubabaro. Imana izaha nagura amarira, abanezerewe dukomere Yesu amashyi. umubabaro wose. Imana izaha nagura amarira, haleluya, izavana umubabaro. Igihe gito, igihe gito gifite umuruho, igihe gito nkazabona Yesu. Nibwo nzabana ntukanye n'ibyago, nzaba mubatiwe mu maboko. Ziko mw'ijuru atabukwishima, wabaye umucyo uhoraho. Nziko mw'ijuru atabukwishima, wabaye umucyo uhoraho. Nziko mw'ijuru atabukwishima, twese turimbira Imana. umucyo uhoraho. Nziko mw'ijuru.